Ariko ubwo nawe warinaniwe ngo uzaduturisha, reka reka. Sky2, ndavuze ngo ziba. Nongera kuvuga ndahita ngwanyuka cyangwa mpite ngusura muri iyi nama. Ah, makuru Irene. Amakuru Cita. Ese ibiganiro byanyu ko mbona musige mubikora mu bihuru, mwabuze hoteli mukoreramo? Ariko se Cita, bigenda bite kugira ngo showbiz muyigire nka Edeni? Muba mushaka ko abantu bose bajya munsi y'ibirenge byanyu? Oya, ikibazo ntabwo ari icyo ngicyo mwana wanjye cyo gupfukama, ahubwo ikibazo ni uko mwe muza mu kazi kumva mugashaka kuzamura imitwe kuturusha katwe twajemo mbere. Ariko mwajemo mbere, nese showbiz si iyanyu cyambere? Niba abantu baje bafite amaraso mashya, aho kubashyigikira mubashyira hasi. Ni nkande twageze twashyize hasi? Oya, si ngombwa ko tuba briefinga tuvuge ngo kanaka na kanaka, nawe urabizi. Reka tugende nacyo, ibyo turabyumvira mu nama. Kera mu nzira se nyine ntabwo nzemera ko ntabwo njye nzishingira urugamba rw'amagambo ngo nindangiza nishingire n'urugamba rwo kunyitambika mu nzira. Mve mu nzira nihite. Urabona igihe muba mwamereye. Yego, turabafite koko. Dupfa iki ubu ngubu se? Reka nkwereke, reba igihe mwamereye, haba hehe muramvuga, haba muranyiba, none urashaka no kunyitambika mu nzira. Se Yago. Magahenge. Yago, kubizi ko ndi ngoma y'umuryango wawe, koko turapfa iki? Turapfa iki koko? Sky2, reka nkubwire, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Njye ntabwo nzongera na rimwe nemera ko inyoni zinyarika hejuru cyangwa se izindi zose ziza zinyarika hejuru. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Njyewe ndi inyoni se? Ntabwo byakunda. Ariko Yago. Reka nkwereke. Eh. Mwikoze agatsiko muramvuga Big Energy, Yago Pondati, turashinga Big Energy, turatuza, turabazima, ntibyakunda. Urumva nkora imiziki ngo ndajwigera hariya ngo murashaka ko nsubira itabago Ariko ngenda Yago, n'amaguru. sinkukunda. Ndabizi. Ntacyo nakwima, urabizi. Yego. Ariko icara wige. Icara wige kabisa. None se wenda nabyemera mwicara mwe, ariko se nzanicara kuri cano yanjye ariho Mwino nicara? minsi ngiye kuba imizigo ya danje, mwicare mwige, sibyo? Sky2, reka nkubwire, Eh. ntabwo nzemera kuba inkomamashyi. N'ikimenyimenyi. Aba Big Energy turi benshi. N'ikimenyimenyi. Aba Big Energy turakora. Oya. Hanze diaspora turakora. Turakora nyine, njyewe Kenya turakora, Kongo turakora, hehe turakora hose. Ntabwo ngiye nzemera ko inyoni mu nya hejuru, nta nubwo nzemera ko hari icyaheri kinjya hejuru. Wumva n'ikinze. N'inzira nigendera, urugamba nararutsinze, nararukoze, ntabwo nzemera ko munanangira mu nzira. Suriya gose. Ndabizi. Ushaka kunshyira ngiye hasi. Sky2, Eh. reka tubyoroshye. Byoroshye. Hariya niho inama igiye kubera. Tugiye mu nama uyu munsi, turabikemura tubishyire ku murongo, utu twanga ndadupfura. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Ni ibyo mwigira byose, ariko bizarangira. Mwaramutse. Twebwe twakerewe, ndabona n'abandi batarahagera da. Twagushije inama yo Salamu. Biri gute se? N'abavuze ngo tujye mu nama, mwana, ntabwo mikoro mwaraye muyumvishije. Ngo bimeze bite kiri? Mikoro ntabwo mwayumvishe ku buryo umuntu umuyobozi yari yicaye wenyine. Mwagiye mutuza, ufite amagambo menshi, mwagiye mutuza. Amagambo menshi. Wowe wayoboye inama. Niwe wayoboye inama. Ubundi Sky2 nawe usigaye mbona wakwicara ukiga, ubundi ibyo bintu uri kumva. Bano bana rero bakizamuka bumva ko bari hejuru. Asa yishawe kuko mana yanjye kuko waje. Aisha kenshi urambaza icyo wakoze. Ko se mu nama habamo no gutongana ma? Aho se koze ngoze, ariko kita iyi ndaya ni Aisha. Indaya niyo, indaya ni se. Mwaretse ko umuyobozi ari hano mukareka gutukana. Ko mubaye nk'abandi bicaye imbere ya kamera bagatuka abantu. Nzaguvuga. Urabona imbwa atari igwesha. Sky2 Umukobwa nyine yambaye n'ingutiya, wicaye. ariko ni umuhungu wambaye n'ingutiya, ariko uri umukobwa mwiza usobanutse. Tubona ko umuyobozi yahageze. Ariko Sky2, hano hose uri nta mahoro ajya haba. Ajya bajyana na satani mu mufuka. Uragiye mba ndi yahuza mani. Ibi bigutiya bye, ibyo bigutiya bye birimo satani. Nsanzemo muratongana nibagirwa no kubasuhuza. Ubundi mwiriwe neza. Cyane pe. Ase Yago, ko ishyanga niwe bari babajije. Ariko se mama. Ese ko badusuhuje bagira ngo bakwikirize? Ariko se mana yanjye koko. Sibanga shaka. Uwo nakubwiye uzahita bagwa n'amaguru ushaka. Ariko iki? Ko mbona mufite akavuyo wagira ngo abazimu bababamo baje no muri iyi nama. Yego rata muyo. Sky2, Ziba sha. Se muyoboke, uri kuvuga nabi. Ntavuga nabi se, ahubwo mwatumye nanavuga. Mwamwihaye Yago. Yago ubundi yabagize iki? Muyobo, ntabwo byongera, ntabwo twongera kuvuga nabi. Sawa. Secretary, andika imyanzuro y'ubufatirwe muri iyi nama. Dore kuri uru rupapuro. Mwazanye amatiku y'aba YouTube nk'ibisanzwe, mwazanye no muri iyi nama, mwatumye rero tutanivuga. Reka duhere kuri wowe, twibwira. Yago Ponda. Yago ibiki sha? Yarwaya we. Ako se njye nigeze mvuga kuri Timote? Ako Yago nabamereyeho urusyo rutukura. Wagira ngo bameze. Squad hano. Umva se, mugabanya akavuyo. Data, wowe kurikiraho, twibwira. Njye nitwa Mama Pape Pamela Maso y'Inyana. Turakuzi cyane. Ariko njyewe ntawe utanzi, no njyewe nitwa Aisha. Aho ndatutse abantu ngo ni amagoye. Inshinzi turayizi, mureke turamuzi. Inshinzi ni bene wanyu we. Si amagweja se? Ikintu kigaragaza atari amagweja ni ikido amagweja avuga nta n'ijambo muhawe. No gutunga. Muzibe. No gutunga. Inama ifite umuyobozi. Njye nk'uko mubizi ni Emile. Oye, reka mbaye ikaze kuri Chita Magic. Wongereho kandi kuri na Rukara. Kakaragenda mu ziko. Wasijyanga. Abyo cita byo ni Urukara. Twarangiye ese nta mani twaje kwikoreraho. Afitanye isano n'icyungo, icyungo gisobanura ngo inkono iteka. Ibyo bintu byo guseserezanya no gusererezanya tubyorere kugira ngo inama tuyikomeze y'uyu munsi. Kandi secretary nawe nakwiye ngo wandike, none ndabona igitabo. Wibagirwe n'abantu bagusenga ukagira ngo bari kwikanyira. Kwa masebe ngo umuntu Yago iki kigufu ni iki kigufu wowe wambaye ahangaha mu nama waje kwitanga. Tube sérieux, inama yatangiye. Mureke twubahe umuyobozi. Tangira. Umwanzuro tugiye gufata nk'aba YouTube, turimo turirwa duserera, duteza amatiku, ibi nta kintu bizatugeraho, ahubwo mureke dushyire hamwe twubake igihugu. Wacyubaka gute se abantu baragiye bakifata? Ndaba nzamutse gato cano bakayiba icyo nkoze cyose bara nose. Ngombwira nkawe muyobozi, sibyo Yago? Ndabyemera pe, nshinga Big Energy abantu bakandwanira, ariko muri iki gihugu harimo abantu batazemera ko nera imbere. Watera imbere gute hari abantu baseka ukagira ngo bari kwikanira inyuma yanjye? Nande bashitse wangegera. Ko Yago afite itiku muri iyi nama. Namba reba kuva. Aya, ariko Yago mwaramubabaje. Ntabwo byakunda. Ako bamubabaje. Ntabwo byakunda. Dore umuntu bababaje Muyobozi, cyane. njye ndishinganishije. Njyewe buretse, ubu se Yago warababaye cyane kurenza dore imbogo, kuba bamubabaje bakanamwica, ntayo batemera ko yanapfuye. Hanyuma ushingiye ku cyo utokeza ko njye nagiye kugenda? Hari n'abatemera ko yapfuye kandi njye nanamushyinguye. Ariko muyobozi, Abanyagwamwe, ubu inama irarangira, nta kintu rero turi bwigeho niba ari ukumumeze. Njye nishinganishije muri Mu RIB. kanya afite shooting, mu kanya mundeke nigende. Njye nishinganishije muri RIB, na n'ubwo ngubu ngenda nishinganisha muri Byoroshye. Yago tumukana ibyo yakoze, nagenda tuvuye mu nama. Yago ni ikigo rwose, yakosa ni iki? Ubundi yaguma umuzizi iki? Ako wa mugani muyobo, hanze iki? Umuntu yafatiye indirimbo arayisiba, aragira ute? Ubundi Yago ko yabaye Yago muri ino nama, ubundi Yago kuki mumwishyira? Yago ngo si wakuguriye Yago igitanda? kuki bamwishyira? Yago kuri igitanda. Tayari, tayari na beshya ngo beshya beshya. Cyaba ni icy'aba diaspora, ntabwo Njye ari mfite icya mfite Yago. ukuntu mfasha abantu, urumva? Hari abantu nazamuye, ariko muyobo, njye mbabazwa n'uko abantu nzamura ari bo bahindukira bakaza kumena umutwe. Ntabwo bizakunda. Ntabwo bizakunda. Hoya. Ngo bashaka gusubira Ntabwo byakunda. n'amaguru. Mureke mbabwire mwese, mureke mbabwire, ntabwo mushaka kunyumva. Njyewe Irene ni inshuti yanjye. Ndabona secretary. Irene uri inshuti yanjye, ariko Yago mumushyire hasi, sibyo? Ese ndakumva indaya rwose muri iyi nyayi. Indaya ni wowe. Ariko muyobo, hari ikibazo mfite ikibazo muyobo. Indaya. Ariko ubundi bahisha umuntu wese witwa Isha bamwitiranya n'indaya, niko mwese mumera. Muyobozi, mu nyumve, ni njyewe Rukara uri ahangaha, sibyo? Ni nanjye mukuru urimo ahangaha. Aisha, gabanya amagambo. Mama Pampe, gabanya amagambo. Nawe Yago, wikikoma abantu ahangaha. Isura cyangwa uvuge Nta wenyine. muntu wamwibiye cano hano nawe. Reka mbikome, ni mu gihe ubundi muyo hari ikibazo njya nibaza: satani iri mu banyamakuru ituma badaha abandi banyamakuru ibiganiro. Nkatumira nka Cita akaza kuri Yago tugakora ikiganiro, cyangwa se nanjye akantumira nkajya kuri Cita Magic tugakora ikiganiro, cyangwa se nkaba nava kuri Yago nkajya kuri Irene akankoresha ikiganiro. Icyo kintu mukiga ubundi kuki ibyo bintu Mwabyemeye n'amatiku yanyu. Wese. Akaza yakora utuntu tuzima. Utakunda njye kurusha views. Wandusha views gute? Reka muyibe mu gihe kuki batarayiba? Ntabwo bashobora kwiba ikintu kitariho, ntabwo byakunda. Impamvu channel yanjye bahora bayitwara iri Big Energy, ifite aba Big Energy, niyo mpamvu tugomba gukora ibintu bimeze neza. Ariko nawe mu bwisuku, uwo nta muntu wazamura. Oya, reka mubwire, njye nazamuye abantu benshi, urumva? Ni igifaransa. Nazamuye abantu benshi. Urumva, mfasha abantu benshi. Uzagenda ujye mu majyaruguru baranze. Nawe sigaye tureka nkubwire, uretse kwicaza abantu ukiga. Ese n'ubu ngubu baramutse batuzimije muri iyi minsi, ndi kubagaburira, ninjye muri kuvuga, baramutse banzimije wakora iki? Wakwicaza abantu? Nababwiye ngo mwicare mwige. Yego, nanjye waramfashije. Naragufashije. Ariko ubundi wowe uvuga ngo bicare biga, nawe wicare wige. Icara wige. Icara wige, nawe bakugurira igitanda, nurangiza uwishyire hejuru. Uyu ntabwo yakugurira igitanda, icyo uraraho na mama doboye. Wakase wakicara tukaganira. Okay. No mutipe ntabwo akikinyabupfura. Nta kinyabupfura agira. Secretary, buno biravamo aba bantu bashaririye bariye Amavubi. Ay, none njye numiwe, njye ngira agatwe gato nkakarinda urugumo. Gusa inama irarangira. Ko tudasharira kano kagabo k'amaguti kagiye kavuga ngo ndi umukecuru, se twanasharira ariko Abantu bo batariye Amavubi. Niba umukecuru umuyobozi ara ntagire icyo avuga. Reka nkwereke, ibintu nibikomeza gutya ndahamagara RIB, bano bakaritasi batware. Bahere kuri uyu nyine umukecuru, kandi umukecuru ari nyina uba mukecuru. Bayobozi, mwebwe mwanzura inama, kuko amatiku n'ubundi yo kuri cano ntabwo muri buyave. Kunyanga. Si baragenda batakemuye ikibazo cyanjye. Ibyo birabareba. Njye nzakomeza. Kwigira mu biki? Aisha, Big Energy. Big Energy, Big Energy. Ibyo birabareba. Ako muyobozi. Ntabyo umuyobozi. Yago na Aisha basigaye basaza. Yago amaze ibibanza igahanga. Ninde utabizi ko Irene ari chérie wanjye? Irene ntabwo ari chérie wanjye. Igora oya, ntabwo uri igwesha chérie, ariko nukomeza kwanga Yago nzakubara mu magwesha. Aisha we, kuva usabye imbabazi, turaziguhaye twebwe abagabo turi hano, ubwo n'abandi bazazikwihera. Ariko nawe mama wa pampe, usigaye ujya kuri YouTube nange ugatukana, kandi nanjye njya mbibona ko utukana. Ariko mabyasora jipu njyene nagutuka. None se ubwo ukoze ibiki sunutse? Ubwo uransingije se? Mbabarira, karacitse bana, sinzi ukuntu bicitse. Ariko mbere yuko muvuga mwajye mubanza mugatekereza. Nyine mbabarira, karacitse. Nta kundi. Aka kantu k'amabya n'ubundi ntabwo kapfa gucika umuntu aba yagatekereje. Wese ko ubivuze. Wabona mama papa akunda amabyi. Ariko muyobozi, nasanze ari kwiteza bano bantu. Mbese uragira ngo nanjye nceceke? Inama urabona yakorwa, reba ukuntu wowe wicecekeye. None se wigeze wumva hari umuntu ugeze untuka? Nuko nyine utavuze. Kandi ikindi, aba bantu ni ibirara, ni ibisazi bibi YouTube. Nawe ubwo bifitemo uruhare. Ni gute Ayisha avugisha ukuri? Mwese mwitwaye nk'amagweja koko, nk'uko Ayisha, abantu b'abagabo mupfa ubusa. Uzi bano bantu kugira ngo bashobore, kereka mfite amapingu na Abantu b'abagabo pisitoli. ntimushobora kwifatira Nibwo imyanzuro baceceka. mu nama. Ni ngombwa ngo Mu nama yose Ayisha navuze ukuri ko mubavuzemo ukuri. None se ni gute? Ni ikihe cyubahiro baba bihesheje? Umuntu mwazanye nawe utangiye kutwita amagweja ku kantu, ntabwo ari sawa. None abagabo nkamwe muri bagabo nyabaki mudashobora kwifatira imyanzuro. Abagabo twese turi hano twisima. Muceceke. Bavuga ibigoramye, imihoro ikarakara. Itarakara se sibyo mba navuze, ari cita ari Irene bose ni Nimwe tuze mufate imyanzuro y'inama mwaje. Akubira ibintu. Data yago, Big Energy. Aba Big Energy ubundi cye narababwiye ibintu bizagenda neza. Oya, nanjye ni muri Big Energy. Umugambi w'Imana si Rero uw'ejo. mufate imyanzuro yanyu. Umugambi w'Imana si uw'ejo. Agasuzuguro muba mufite. Kayi gasuzuguro ari. Ntabwo byakunda. Muceceke, muceceke. Ase ubu koko Mana yanjye, bano bantu ndabaturisha gute muyobozi? Ariko ubwo nawe warinaniwe ngo uzaduturisha, reka reka. Sky 2, ndavuze ngo siba nongera kuvuga ndahita ngwanyuka cyangwa mpite ngusura muri iyi nama.